Ikibazo cyo gutinda kubona ibyangombwa bibemerera gutwara abagenzi bizwi nka autorisation de transport ni kimwe mu bibazo bihangayikishije bamwe mu bamotari bakorera mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali. Aba ni bamwe mu baganiriye na Royal TV aho bavuga ko babangamiwe no gutinda kubona ibi byangombwa kandi barishyuye bigatuma bahora mu bihano bya hato na hato. Autorisation zo ni ikibazo rwose n'abapolisi muri iyi minsi ishize, muri iyi minsi mikuru nicyo kintu baduhaniraga cyane kandi twebwe nta ruhare tuba tubifitemo. Amafaranga autorisation aba yaratanzwe hanyuma noneho kuri koperative twe tuba twarayatanze. Autorisation biragenda gukishyura kuri rura utayitana bakaguha iminsi 5. Mu minsi 5 ya borodero na polisi urayereka ikakureka. None ubu ibyangombwa urabijyana kuri koperative ukabishyura amafaranga ugategereza iminsi umwaka ukarenga autorisation itaraza. Ugura autorisation umwaka ugashira utarayibona kandi ni cyangwa gitangwa na leta, bakagombye kukigura ukakibona mu minsi 2 bagufata bakaguhana ugasanga autorisation wa mwaka ushize uyitanzeho nk'ibihumbi 300. Autorisation ubwayo ntabwo irengeje 35. None ikindi kitubabaza nuko bagenda bakabishyira mu makoperative nimba cyangwa kigurirwa muri leta, nitukiguriye muri leta nikibura tumenye naho tubariza. Kuri iki kibazo ikigo ngenzuramikorere cy'imirimo imwe n'imwe ifitiye igihugu akamaro RURA kivuga ko aya makoperative ari yagira uruhare mu gutinda kubona ibi byangombwa ngo kuko haba harimo n'adakora neza. Gusa RURA irasaba abamotari kugenzura imikorere y'aya makoperative, basanga adakora neza bakayavamo bakajya mu yakora neza. Katabarwa Asaba Emmanuel ashinzwe ubwikorezi muri RURA. Turabizi inama tujyamo zitandukanye yuhuye n'umumotari arakubwira ati hari n'uvuga ko amaze imyaka nk'itatu yarabuze uruhushya, ariko ikigaragara nuko kugira ngo buru ruhushya nuko hari icyo ubutujuje. Icyagaragaye rero nuko kuri biri za nyungu abayobozi b'amakoperative bafite kugira ngo zajye zigarukwaho, nuko harimo amakoperative amwe namwe afite imikorere idahwitse asa nkaho afata abanyamuryango akabagira ingwate. Bikaba bizwi neza yuko iyo koperative itazigera ibona icyangombwa kubera yuko hari ibyitujuje. Ngira ngo tumaze iminsi tuzenguruka mu makoperative atandukanye tubivuga mu ntara zose z'igihugu ndetse dukora n'inama n'inzego zitandukanye tugaragaza ibisabwa kugira ngo umunyamuryango nawe yisuzume, nabona bya bindi bisabwa abyujuje ntahabwe uruhushya aba ashobora gutera intambwe akegera ubuyobozi akavuga ati ko ngewe ibisabwa mbyujuje kuki ntabona uruhushya. Yabona koperative arimo itazabona uruhushya agatera intambwe akayivamo akajya muri koperative ishobora guhabwa uruhushya. Ikibazo cyo gutinda kubona ibyangombwa kimaze igihe kitari gito kivugwa. Gusa ku cyifuzo cy'aba bamotari basaba ko bakwemererwa kujya bishyura ibi byangombwa ku giti cyabo bidaciye mu makoperative kuko ngo mbere bigikorwa muri ubu buryo iki cyangombwa bakibonaga bitarenze iminsi 2. Ni icyifuzo ariko bishoboka ko kitasubizwa nk'uko babyifuza bitewe na gahunda ya leta iriho yo guha imbaraga amakoperative. Liliane Kariza, Royal TV.